Ndabasuhuje bene data mu izina rya Yesu Kristo kandi nongeye kubaha ikaze muri umwanya mwiza aho tuba dusangira ijambo ry'Imana ritambuka mu kiganiro hari ibyiringiro ni ikiganiro bigizweho nanjye Ineza John. Reka rero tubanze dusenge Imana kubw'uyu mwanya twongeye guhora kumva ijambo ry'Imana hanyuma tuze tuganira n'ubundi ijambo ry'Imana. Turagushimiye mwami wacu Yesu yuko uri mwiza kandi uri kwizerwa. Urakoze kongera kuduha uyu mwanya mwiza wo kongera kuba imbere yawe ngo twumve ijambo ryawe. Urakoze kuri yategura ubugingo bwacu kuko ni wowe ugibasha kumenya ibidukwiriye hanyuma wabungura ikiganza ugahaza kwifuza ku mitima yacu byiringiro bizima. Reka n'ubundi muri kano kanya twongere duhembuke imbere yawe, twongere twakirize n'imbaraga, twongere twakire ibishirwe Imana nziza biciye mu ijambo ryawe, twongere twambareze n'imbaraga. Urakoze mbisabye mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Amen. Reka nongere mbahe ikaze muri kino kiganiro. Reka dusome ijambo ry'Imana riboneka mu rwandiko Pawulo yandikiye Abakolosayi. Turasoma igice cya mbere, dusome n'umurongo wa 10. Urwandiko Pawulo yandikiye Abakolosayi igice cya mbere umurongo wa 10 aravuga ngo mugende nk'uko bikwiriye ab'umwami wacu, mu munezeze muri byose, mwere imbuto z'imirimo myiza yose, kandi mwunguke kumenya Imana Uwiteka na shimwe ndetse n'ahabwa icyubahiro. Kugari no jambo turacyakomeje kuganira ku nyigisho twatangiye kuganira ivuga ngo kuba igikoresho cy'Imana. Bene data igikoresho cy'Imana nkuko twagiye tubirebera hamwe n'iby'agaciro ndetse n'umugisha ukomeye twagiriwe wo gutoranywa n'Imana kugira ngo tubashe kuba mu gihe nk'iki ngiki twarayimenye, mu gihe hari abandi batazi Imana icyo ari cyo bakigendera cyangwa se bakivuruguta mu byaha batayishurirwa ineza cyangwa se ibyiza biri muri Kristo Yesu. Imana ifashe cyane rero kuba igikoresho cy'Imana, dukwiriye kuba tubyitwaramo neza, dukwiriye kuba tumenya yuko dufite inshingano zo kuba abakozi b'Imana ndetse tukagenda twinezeza, tukagenda twubaha Imana mu buzima bwacu bwa buri munsi, ugaharanira yuko izina ry'Imana rihabwa icyubahiro, ugaharanira yuko nk'uko njya nkunda kubibabwira aho ngaho uri, aho ngaho ukorera, aho ngaho ubarizwa, yuko Imana ihabwa icyubahiro. Mbese aba mu bantu bahesha Imana icyubahiro ahubwo atari abantu batukisha izina ry'Imana. Ndakwifuriza kugira ngo ube igikoresho cy'Imana kuko igihe tugeze muri igihe kigoye cyane, cya gihe gitabo cy'umugenzi cyavuze ko hari aho Kristo ageze ngo agera mu mudugudu w'imbura mu marongo, hari ibirangaza byinshi abantu badamaraye. Nicyo gihe tugeze mu cyuko abantu babona badamaraye batakita ku nshingano cyangwa se kavuga ngo batakimenya inshingano bahawe, batakimenya agaciro k'agakiza ahubwo ngo yifate kwashatse. Ariko birakwiye ko tubasha kuba mu gihe nk'iki ngiki tugaragaza kuba abakozi b'Imana. Tujye kuba tureberamo ibintu bigeze nko kuri bine biranga igikoresho cy'Imana cyangwa se umukozi w'Imana. Ijambo rya mbere ngo twasomye ku murongo wa 10 navuze ngo mugende nk'uko bikwiriye ab'umwami wacu. Ijambo rya mbere ni ukugenda tubaho nk'uko umwami wacu ashaka. Bibiliya itubwira ko iyo umuntu ari muri Kristo Yesu aba ari cyari mu gishyi. Bivuga ngo kugira ngo tugende tunezeza umwami wacu nuko tugendera muri we, nuko tuba muri we, nuko tukwemera agakuraho imirimo ya kera muri twebwe, nuko tukwemera agakorera muri twebwe, tukemera ubushake bwiwe nk'uko biravuga ngo ibyo umwuka ashaka bihabanye n'ibyo kamere irarikira. Bivuga ngo dukwiye kuba tugenda twumvira umwuka w'Imana kurusha uko twakumvira imirimo ya kamere. Uwiteka nadufashe cyane. Bivuga ko kugira ngo ubashe kumvira umwuka w'Imana nuko urenga cyane cyangwa se nuko uwemera kwiyambura imirimo ya kamere. Hanyuma ikintu cya kabiri ni ukunezeza umwami wacu. Hepfo havuze ngo mugende nk'uko bikwiriye umwami wacu, mumunezeze muri byose, ugaharanira yuko unezeza umwami wawe mu byo wakora byose, kubera yuko nicyo twahamagariwe, ni ukwemera kumvira ubushake bw'Imana. Gukizwa ni uguhindukira, ni ukumara. Amaze ko twabibonye ejo aho Shadraka, Meshaki na Abedenego kubwo kumvira Imana, kubwo gukunda Imana, bemeye kumaramaza, bemera no kujya mu iteraniro ry'umuriro, bemera kunezeza Imana kurusha kunezeza umwami, kunezeza Nebukadinezari, ahubwo bemera kunezeza Imana. Baravuga ati uko byagenda kose nubwo itadukiza tukwemeye kujya mu muriro, ariko tugende tukizeye, tugende tukubahisha Imana yacu. Icyo kintu kigaragaza igikoresho cy'Imana cyangwa se umukozi w'Imana ni ukwemera kureka inyungu zindi zose, akemera kumvira cyangwa se kugendera mu nyungu z'Imana. Hanyuma ikintu cya gatatu ni ukwera imbuto, nk'uko hepfo havuze ngo byose mwere imbuto z'imirimo myiza yose, kugenda twere imbuto z'imirimo myiza yose, kugenda dutunze za mbuto z'umwuka muri twebwe, nk'uko ari 9 zigaragaza
umukozi w'Imana no kugenda utunze imbuto muri wowe z'umwuka wera kuruta uko watunga imirimo ya kamere. Imana idufashe kujya kubigira gisa nk'iki ngiki, njyewe nawe tubashe gutunga imbuto z'umwuka wera, kuko nizo zizabasha kudushoboza kuba igikoresho cyangwa se kuba ibikoresho by'Imana ndetse bishimwa n'Imana. Ikintu cya kane ni ukunguka kumenya Imana, nuko hepfo havuze ngo kandi mwunguke kumenya ngo kandi mwunguke kumenya Imana. Dukwiriye kubaho twunguka kumenya Imana umunsi ku munsi. Ntandi rero dukura kunguka Imana no gusoma ijambo ryayo no gusenga Imana no gusabana nayo, no kugenda buri munsi uharanira yuko ukeneye kumva ijwi ry'Imana kuruta uko wagira ikindi kintu wumva. No guhora buri munsi witoza guharanira kumva ko hari ijambo ry'Imana wakumva, hari ijambo ry'Imana, mbese ukagira ubundi bumenyi wunguka uko umunsi uko bije nuko bukeye, ukarushaho guharanira ko wakunguka ikindi kintu gishya kivuye imbere y'Imana. Kuko uyu munsi hari ibirangaza bitandukanye byinshi cyane birangaje abantu, bituma abantu batakibasha kugira ikintu bunguka. Ugasanga umuntu afite amakuru y'ibibera hanze kuruta uko yatunga amakuru yo mu ijambo ry'Imana. Ndakwifuriza kugira ngo mugihe gisa nk'iki ngiki uharanire kugenda wunguka kumenya Imana, kuko nibyo bizagufasha kuba igikoresho cy'Imana, nibyo bizagufasha kubaho unezeza Imana ndetse ukabaho ugenda uyumvira. Nkuko twabonye ibintu bine, kugenda uko umwami wacu ashaka ndetse no kumunezeza ndetse no kwera imbuto nziza zose, hanyuma kandi no kugwa kumenya Imana. Ibi bintu bizadufasha kurushaho kuba ibikoresho by'Imana bishyitse mu gihe gisa nk'iki ngiki kigoye kiruhije cyane, ariko dushobozwa mu byose na Kristo duha imbaraga, kandi rwose ahari kugira ngo adufashe adushoboze muri byose. Reka dusenge Imana bwa rino jambo, hanyuma ndahamya ko Umwuka arushaho kudusobanura bitewe n'icyo yagiye atugenera muri rino jambo. Turagushimiye Mwami wacu Yesu bwa rino jambo duhaye, reka dushoboze byiringiro bizima kugenda nk'uko bikwiriye. Twe ntacyo twakwishoboza, ariko uri mu ruhande rwacu mubisha ntawe mwize na Yesu. Ngaho dushoboze kugenda uko bikwiriye ibikoresho byawe mu izina rya Yesu. Hanyuma kandi dushoboze kugenda tukunezeza, udushoboze utwungure Mana nziza gukora ibiguhesha icyubahiro mu izina rya Yesu, kandi dushoboze kwera imbuto nziza mu izina rya Yesu Kristo, imbuto zikwiriye abihannye, imbuto zikwiriye abizera mu izina rya Yesu Kristo. Hanyuma ikindi mukunzi mwiza, udushoboze ko umunsi ku munsi turushaho kuva mu bwiza tujya mu bundi, turushaho kunguka Mwami wanjye mwiza kukumenya, turushaho kumenya ubushake bwawe, turushaho kumenya Mwami wanjye mwiza icyo tugambiriyeho, turushaho kumenya imigambi yawe y'ibyiringiro bizima. Urakoze ngaho herekeresha iri jambo imirimo n'ibitangaza mu bwoko bwawe Mwami. Umuntu wese uryumvise rimugeze ku rundi rwego Mwami, ntibi bisanzwe ahubwo mu izina rya Yesu Kristo, kuko wabonye ko ariyo dukwiye kumva uyu munsi. Reka tuvuge, twongere dutere indi ntambwe, twongere tugere ku rundi rwego mukunzi mwiza rwo gusabana nawe. Urakoze mbisabye mu izina rya Yesu Kristo, amen. Amahoro y'Imana akomeze kubana namwe, umugisha uwiteka atanga ukomeze mu buzima bwanyu. Mwakoze gukurikira ikiganiro Hari Ibyiringiro, ni ikiganiro byizweho nanjye Ineza John. Ndagufite umugisha mwiza mukomeze kubana namwe muri byose, kandi Imana ikomeze bagire neza. Hanyuma mbibutsa ko kuri wa gatanu dufite amasengesho, n'amasengesho dusenga kuva mu gitondo kugeza nimugoroba, duhere saa 12 za mugitondo kugeza saa 12 za nimugoroba, kandi tugasenga twirije ubusa. Ndabya ko tuzahagirira umugisha. Rero Imana ikomeze bagire neza muri byose, kandi bashoboze kuba ibikoresho by'Imana aho muri hose, kugira ngo turusheho kubaho tureze Imana mu buzima bwacu bwa buri munsi. Imana ibagirire neza, kandi Imana ibiteho. Mwe mufate umwanya mugasengera umurimo, namwe musangize abandi buno butumwa bwiza. Kristo akomeze abiteho muri byose, kandi abanezeze muri byose. Shalom, shalom.